Uyu musore uvuga ko afite imyaka 16 y'amavuko kubwo umutekano witwa mwisega higi muri iyi nkuru ashuriwe n'abashinzwe umutekano muri uyu murenge wa Kabarore bavuga ko bamufatiye wahazwe nko mu Kamenge ari kubaga imbwa imwe muri eshatu yari afite ibi nawe ntabihakana arabyemera ndetse akavuga ko yabitewe n'inzara dore ko ngo inyama zimwe muri zo yari yamaze no kuzitapfuna zari imbwa zange eshatu niki cyaguteye gufata umwanzuro wo kubaga imwe muri yo cyangwa se n'ubundi sambu zibaga byagenze gute kugira ngo bagire Je nari nconje kandi nahantu nari nziho kujya kujya. Nuko bigenda gute? Ndayifata ndayica ndayibaga ndateka ndajya. Hari zori wariye? Hari undi yari kumwe n'abantu kazi. Je nari yakaguru konyine. Eh? Ko kuri zingizi havuye hakaguru konyine. Nubwa mbere waruriye mbwa. Nubwa mbere. Nubwa mbere. Ntabwo base warufite ko zari bukice izo nyama zimwe. Nuko nari nzi ko bazijya. Nuko nari nzi ko bazijya. Hari bagenzi bawe baruzi ko basanzwe bazijya. Nabyumvaga ngo barazijya. Bamwe mu baturage babonye ibi bagize ubwoba bavuga ko bashobora kuba bahaha imbwa bazi ko ari inyama z'inka bari kugura. Nanjye ndumiwe. Nabera nanjye najyaga ngura inyama ariko sinari nzi ko mwaburi uyirebe ukwisa kuri ukayigura. Wamenya ko ari nk'akantu nk'iyene y'agasozi. Zazindi biteje ukayigura nago amenya karimba urumva ko twazire tutabizi rero ako nago nzongera wapi zagiye wibagiye ntabwo nzongera gutuma hari umwana wo mu rugo wagenda ngo ararya inyama zabonye zose kubera iki kubera ibyo mbonye navuka mfite imyaka 54 nibwo bwa mbere mbonye abantu baryimwa nubwa mbere mbonye baryimwa Twagerageje kuvugisha inzego z'ubuyobozi zirebwa n'iki kibazo gusa ntibyadukundiye ariko abaturage bagakomeza gusaba ko babishinzwe bakwiye gukomeza gukora ubugenzuzi cyane cyane ahacururizwa inyama zitandukanye kuko abaturage ngo bashobora kuba bagura inyama z'inyamaswa nyamara bazi ko bari kugura inyama z'amatungo birasaba ko bajya batugenzurira uko bukeye n'uko bwije kandi bakazipima buri munsi use we urareba birabintu ureba uyireba kutagura wapi pe Twaraziri ahubwo ntabwo twabimenye. Ariko murazino turagira ukuri. Oya sinzongera nukuri. Ikintu ntibagiye nta nubwo nzongera kukigura. Ubuse bayishyize muri buca ntabwo abona kandi inyama isa neza. Sawa rero. Uyu musore nubwo atemeraga kwizi inyama z'iyi mbwa azigurisha hari mamwe mu baturage bavugaga ko ngo yaragiye kuzigurisha cyane ko ngo hari n'undi bari bafatanyije ariko we ngo wahise yiruka akaba ariyo mpamvu inzego z'irondo zo muri uyu murenge zahise zimukomezanya zimushyikiriza ubuyobozi bw'uyu murenge wa Kabarore. Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Na abaturage bimwe mu kigo cy'umukiyaga cya Burera baza gutuzwa mu mudugudu w'ikitegererezo wo mu kagari ka Rurembo mu murenge wa Rugarama wa karere ka Burera Aba baturage bakaba bavuga ko bitewe no kuba muri aka gace batujwemo ntari imbi rusange rihari kandi akaba nta n'ubutaka bafite ibi ngo bibabera umuzigo utoroshye kuko nk'iyo umuntu agize ibyaga agapfusha yirirwa azerera mu baturage bo muri aka gace bahafite ubutaka abasaba ahantu ho gushyingura rimwe na rimwe bakahamwima cyangwa se bakamuca amafaranga y'umurengera kugira ngo umuntu abe yapfuye muri uyu mudugudu ni ukubanza tukazerera mu nshuti n'abavandimwe bo hirya twasaba ngo nibadutize irimbi dushingure mu muntu wacu twebwe ntarimbi tugire iyo hagize umuntu wacu uva mu mwuka nangwa upfa mu yandi magambo nukwiruka nka mu bantu bahano mu Burera tugashakisha tubatira aho gushingura abantu bacu niko bigende iyo rero ubuzaho uko wabigenza ubwo ni ugutuza mbese umuntu abona aho gushingura yamanjije ku ruhari n'igihe bimanitse kukugora bakakwima aho gushingura umuntu wawe ni ibyago rwose umuntu atabura uko avuga mbese biteye n'agahinda ubwo rero hari n'igihe umuntu ashaka ati si none twambuka n'umurambo tuje gushingura iwacu mu birwa ikibazo kiduhangayikishije kandi yihangayikishije buri muturage wese wavanywe mu birwa kubera ko kugira ngo ufite agahinda akagushingura kubera ko wabuze uwawe yake ugereke no kwirirwa urirukanka ngo nyabona mu ntiza kubushura uwanjye bashize mu mwuka ni ikindi kibazo gikomeye babikomeye cyane iyo ugeze ku muntu umwe ukamusaba aho washyira umuntu akakwima kwirukira ku bandi n'inshuti zawe ziba ziri kugufasha gushakisha muri bagenzi be usanga ari ikibazo gikomeye nko mu muryango wacu hari umuntu uherutse gupfa kugera babona irimbi byaratugoye aho kumushingura
batanze nk'agatungo kugira babone uburyo baho nyirumurima udufaranga ngaduha kumushingura. Biterwa n'umuntu ari uno wagucijana n'uwaguca senkane. Biterwa n'ukuntu wanwanye. Aba baturage baravuga ko mu myaka isaga itandatu bamaze bimuwe mu kirwa cy'umukega cya Burera bakaza gutuzwa aha hantu ngo iki kibazo cyo kutagira aho bashyingura ntibahwemye kukigeza ku nzego z'ubuyobozi zikabizeza ko kigiye gukemuka bagategereza bagahiba. Baratubwiye ko bagiye kudushakira irimbi rusange ryo gushingura, baje no gutambagira aho hantu ho gushingura, ariko noneho n'ubundi twarategereje amaso aheze mu kirere. Imyendo batuvuga ko duhora dufite imbogamizi yo kubura irimbi, tubwira ubuyobozi bw'ibanze ndetse n'akarere n'izindi n'abandi bayobozi bagenda badusura icyo kibazo tukibagezaho. Icyifuzo cy'aba baturage bakomeje gusaba ko bashakirwa aho bajya bashyingura kugira ngo mu gihe bagize ibyago bareke kujya birirwa bazerera mu baturage basaba aho gushyingura nabwo bakahabona bibaguye. Icyifuzo ni uko umuntu badushakira irimbi rusange, umuntu wagize ibyago ntagugwe no kuvuga ngo akubarirukanka kandi yifitiye agahinda ko kuba yabuzuwe. Eh, tukwiye gutabarwa rero iryo rimbi rikaboneka kuko abacu basi bapfa n'iburi gihe, ariko noneho kubona irimbi bikatugura. Mbese utaranywanye nuko wenda umuntu wenda hari igihe haba hari nk'abavandimwe hari wenda uzapfisha nk'umuntu adafite ataranywanye akaba yabura naho yashira umuntu bikaba ngombwa ariko yamwambukana niyo mu bigo twari dutuye. Kuri iki kibazo umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Burera Nshimiyimana Jean Baptiste yavuze ko bamaze kurambagiza ubutaka bw'ahazashyirwa irimbi, igisigaye bakaba barimo gushaka amafaranga yo kubwishyura. Kuko ubutaka bwabo buri hakurya mu kirwa turi gushaka uburyo twabona ingengo y'imari, twamaze kumapingana twabona ubutaka twarahabonye. Turimo turegeranya turareba uburyo twabona ingengo y'imari ngo nibura twe tubuguzeho agace gato kakwifashishwa. Numva icyo nabasaba ni ukwihangana, kandi nabo twabasuye vuba tubiganiraho turi kureba ko twabona ingengo y'imari kugira ngo tugure aho twamaze kubona ubutaka. Aba baturage kandi baranavuga ko uku kutagira aho bashyingura bigatuma abantu bagize ibyago birirwa bazerera mu baturage babasaba aho gushyingura rimwe na rimwe bakahabima, barabigereranya no kugira ibyago kabiri aho basaba ubuyobozi kwihutira kubakemurira iki kibazo. Gaston Irembere, BTN TV. Na abaturage batuye ku muhanda wa mbere mu kagari ka Kamashanyi mu murenge wa Kamembe bazwi nko kurya mbere, aho batabaza ko yaba bakuze ndetse n'abatoya bagwa muri iri ruri dapfundikiwe ngo yaciye ubwo hubakaga imihanda yo muri site. Cyakora ngo hari inzira nyabagendwa y'abisi n'abagenzi bacaga bagiye kuva mu mugezi wa Rushakamba. Ibyiza twese tuba tubikeneye, n'abadukomokaho baba bakeneye kuri ibyo byiza, ariko ibyiza bizabatura mu mwobo mu manga ntabwo twabyemera. Nk'ubu ngubu gutya hano turi mu bibazo pe, ku buryo ki n'umwana wava hano akajya ku muturanyi akabona uburyo ki yomoka. Ariko ubu ari uyu muturanyi uri hano ku ruhande nta nzira afite, ari n'umuri mu rubavu nta nzira afite kubera ikibazo cy'uno mufurege. Ariko nk'ubu ngubu nka hano nta nzira ihari. Murebye uyu mufurege wohereza amazi mu Rushakamba, kandi ibyo repe dore hano umufurege ucikira, kandi hano ucikira murebe n'ibintu bagiye batereka muri uwo musozi. Ibi bintu ntabwo bakagombye kubishyiramo. Nanjye mperutse kuwa Rwanda avunika, n'abaturage bose barayibonye rwose, marigiye njya kwivuza akaguru mfite bandaje ku kaguru. Izindi ngaruka ni uko nta muntu wambuka imvura iri kugwa, ntabwo wambuka nta n'ubwo wajya kuvoma ushatse kujya kuvoma n'ibibazo. Inzira barayishe hepfo biracukuritse kurusha aho bubakitse, amazi arayobokera agakomeza icyobo, sinzi aho bizaba aho amaherezo yabyo. Turi mu manegeka rwose, ntabwo turi ahantu hashimishije. Kandi mbere tube turi ahantu hacu hameze neza, baza kutubwira ko bahacukura bakaza kubatubakira ko byaheze mu magambo. Twanditse n'ibaruwa iyo n'abaturage barenga 20 bagiye basinya basaba icyo cyifuzo, ariko ntiturabona igisubizo kugeza ubu ngubu. Ntituzi impamvu tutondagira nk'imbeba ku rubariro kabisa, ko birateye isoni ko nta hantu tubagendaga nka nyabagendwa. Murahabona namwe ukuntu mwageze, iyo mwabonye ukuntu yaje habagoye, uri imvura iguye umuntu aguyemo n'abana bato baguye, ruhurura ahita bamanura. Ikibazo dufite ni uko baje kudukorera, yego twarashimye badukoreye ruhurura, ariko uburyo bayikoze barayicikirije. Uyicikiriza rero byagize ingaruka. Reba nka hariya mu Rushakamba usa nk'ujya ku mugezi, ubu ntawe umuntu wajya kuvoma imvura yaguye. Kubera iki? Hari ukuntu bakomeje kuhubaka barahacikiriza, noneho amazi aba menshi akagenda asenya ahandi batagiye bubaka.
ugasanga hagiye habamo intunzi. Dore nk'ara mu murima wacu haratengutse cyane kubera iki amazi aba menshi. Bikaba ngombwa ko nk'epfo hepfo hepfo umuntu aguye mu banza atahita bamuze. Amazu yacu nta sekirite afite kubera ko amazi aza ari menshi akaba yanasenya nyine ibiri ku muhanda. Aba baturage bavuga ko bandikiye akarere bakibutsa kwiruhura ridapfundikiye, nyamara ngo kavuna ibiti mu matwi. Icyifuzo cy'aba baturage ni ukwiruhura yakubakwa bakaruka kwikanga kugamo ndetse n'ababa. Ahubwo ibi bintu ikintu bakagombye kudufasha bakadupfundikirira uyu mufurege kugira ngo n'abana batuvutseho babone ahantu bazajya banyura. Ariko muri nk'ubu ngubu gutya nta hantu umwana yabona yanyura, ntawo yabona yakandagira. Byo pe nka meya wari watwemereye yuko umuhanda urarangiye, ariko nubwo urangiye bazaza badupfundikirire hano. Twategereje abantu bazaza kudupfundikirira twarababuze. Ahubwo twe turi kwibaza nk'ubu ngubu gutya tuba dutuye, ese tuzasurana cyangwa ntituzasurana? Kimwe nk'uko ese abana bazagenderana ntibazagenderana? Ahubwo njye ndi kujya kubona nkabona ngo basangaho ubuyobozi busangaho bwatwirengagije, kandi ibintu bwatwirengagijeho ni ibintu byiyemeje bwakagombye kudufashamo. Icyo twifuza ni uko bakongera ati n'abakareba ibibazo hano hateza mu Rushakamba, cyane cyane nk'uko iyo amazi abuze hamanuka abantu benshi. Rero nk'umwana muto yo kumanuka ahantu haterera kuriya tunasaba kubona hakora neza. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ndagije umwanaro w'umunyemanzi avuga ko bagishakisha ingingo y'imari yo gupfundikiriza uruhurura. Ni mu butumwa bugufi yatwandikiye ku murongo wa telefone yagize ati haracyashakishwa ingingo y'imari yo kubaka izo ruhurura. Iyi mihanda yubatswe hazwi nko muri site ifite ibirometero bingana na 5 na metero 800, ikaba yaratangiye kubaka muri 2018 yuzura muri 2020 itwaye miliyari 6 na miliyoni 700 z'amafaranga y'u Rwanda. Cyakora nubwo yatashywe haracyagaragaramo ibihanga biri mu iruhuru ridapfundikiye, benshi bikanga ko bashobora kuyugamo bakaba bahaburira ubuzima. Akimana Ernest, BTN TV, ikamembe mu karere ka Rusizi.